bakurikiye abaturanyi bacu n'abari hirya no hino abazadukurikira turabashuhuje Imana yo mu ijuru aho muri hose bampere umugisha amazina yanjye nitwa Mushikiwabo Annuarite ndi umuhanzi cyane yanjye iriho amazina yanjye yombi Mushikiwabo Annuarite unkemeye kumbera indirimbo zanjye nawose n'iki gitaramo ukajyaho tugataramana rimwe na rimwe tuzajya dutaramana ni Mushikiwabo Annuarite kuri YouTube ugakora subscribe na share na comment uzaba nshigikiye iyo niyo nkunga yanyu murakoze cyane reka dutaramane muri aka kanya gato dufite Imana dutije dutaramane ibindi yesa duhana umugisha murakoze reka dusenge gato cyane mbere yuko turirimba turagushima mana yacu Imana igira neza mana nyiribihe turagushimye kuri uyu mwanya wadutije hari benshi batabonye uyu mwanya ariko twebwe waturinze n'imiryango yacu twije amasaha turi bazima izina ryawe rihabwa icyubahiro reka data nyirimbihe abazatubona ni ukuri iki gitaramo tugiye gutarama kizawubahe kandi kizabafashe indirimbo tugiye kuririmbira ahantu ziyoborwe nawe ato kuba ari twebwe ahubwo bari wowe turatuje ntutuje data nyirimbihe ahubwo ukore nk'imana ni mu izina rya Yesu Kristo amen